muzagira ryari mwakabyaramwe ko nanjye na urushye. Waramutse. James bite? Ese ko nakubuza wari wagiye? Mana n'abanje guca. Abanye n'abanje kujya kureba ko n'abanje no kujya kwahira. Wabanje no kujya kwahira? Nabanje kujya kwahira. Mvuye kujya kureba inshuti wanjye nyine. Ayo nanjye kumubaza. Nuko nanjye kubaza kubera abanyeshuri batangiye nanjye kubaza amakuru yaho. Reka mwana wanjye ntabwo byoroshye. Isema Nisura bizagenda. Nese mwana wanjye wagira ngo bigende gute koko? Ubushobozi bwarabuze ariko ndimo ndashakisha. Ndagira ngo ndebe ukuntu nagurisha ibitoki muri biriya ndabona bigiye kwera n'imyanda nzayitanga ariko mbone wajya ku ishuri. Reka nanjye sinishimiye ko uri mu rugo rwawe. Hi Nadia. Neza bon. Umeze neza se? Mutipe ndi kureba shaho ndashegeye. Neza cyane. None se ko mbona wambaye Ngiye muri gym. Ntabwo uri kureba. Ngiye muri gym. nashaka kumerekeza kujya kugura ibikoresho by'ishuri ndabishuri. Waza kunegereza se isaha imwe ntabwo ndi butinde ndagerageza nk'uburyo. Ntabwo ndi butinze. Yeah. Please. Thank you. Mutegereze. Bye sweetheart. Bye. Mwana wanjye urabizi nta bundi bushobozi nagira. Nzagurisha bino bitoki muri iyi minsi kiriya na kiriya na kiriya yewe n'imyanda ariko mbone wajya ku ishuri. Kandi numvishe Karoli ashaka ibitoki. Ahubwo numara kureba utuntu tunganya mu rugo uhita ujya kumundebera hanyuma ze tuvugane n'imyano yewe ndayitanga ariko mbone wajya ku ishuri nanjye ntabwo binyoroheye. Ahubwo reka nanjye ngire ngende ndebutura naba nkora mu rugo kuko wenda waza usanga ibijumba n'ikigunda ibi bishyimbo byanze kwera kubera biri mu kigunda nta mwanya nkibona. uzi ukuntu Rwanda amage bejeje ibishyimbo. None se ko nabuze umwanya ko mba nagiye no mu kiraka gushakisha kugira ngo tubeho. Ngere kubwo ngende nkushakira ibijumba neke uraza gusanga genda byanitse mu gikari hanyuma ubirongo ubishyireho turemera tubirye byonyine ariko mbone wazajya ku ishuri mu cyumweru gitaha. Tugerageze base nzasanga bataransize musa. Oya ntacyo ndaza kubahamagara cyangwa uwo mushuti wawe se ntabwo azakuhamakaye bigiyemo. Amakayi se sinzi nimba byakunda azeranje nyine icyambere no kubanza kubona ahantu. Ntabwo byoroshye mwana ariko Imana irabizi. Nta kibazo. Ndagerageza rwose kubireba neza kugira ngo uko wajya ku ishuri ubona gusize. Gira utahe kare uko nanjye nshaka kujya kugira ngo ndebe ko amasaha. Ikigunda sinzi ko cyoroshye mwana wawe. Sherry? Mama Noela? Abuka. Ndibuka nakiri dore amasaha yamfashe rwose ndimo ndatsika. Ngira vuba. Ari muzaniye imfunguzo. Wakererewe. Amasaha yanjye ahubwo sinayibagiwe. Nubira ku ishuri gusa. Noera araho bisanzwe. Ariko ntabwo mperuka kumuganiriza. Ndashaka kuza kumuganiriza nkareba imyitwarire yiwe nimba imeze neza. Amasomo se byagendaga aho bigera rwose. Iyo urebye ubona umukobwa wacu hano mu rugo nta kibazo kireka nimba agera hanze akaba yitwara nabi. Ariko ndamuganiriza. Sasa uze kubyitaho ubwo nanjye reka. Akazi keza. Sasa. Love you. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. Morning class. Morning teacher. I'm Teacher Joseph. I'm here as mathematics teacher. So today
We have a newcomer. Newcomer Niles. Introduce yourself. Quickly introduce yourself. Reba ngafite ubusoni My name is So quiet. James. Muzika sema Shani sawa kabisa. amasomo se biri kugenda Shani usibye yuko nyine ari utuntu tugomba kuncanga no kumenyera abanyeshuri ariko nta kibazo. nyine ugomba kubamenyera nta kundi niko amasomo bigenda Shaka mbona abanyeshuri se nabo kubana nabo ari ikibazo. nta kundi ndi shefu wabo ntuzagira ikibazo wagize n'umugisha turicarana ntuzagira ikibazo kandi ubwo bwoba bushire uri kureba iki se kamana Ntabwo mbaze ikigo oya tuza niko bimeze tuza rero imbere yawe ntabwo ucapa n'akandi bro humura iyi ni kamana niko amasomo bigenda uri kumva iyi ni kamana namwe mujya oya we tuza niko bigenda ujye wicecekera umuntu ukuvuze nawe utuza uri kumva nuzana amahane uzakubitwa kizakureba ireba imbere yawe urebane na tica ntabwo ndi umwana nk'abandi. ese niba uri umwana kuri uri umuvubuka umva we nigute kamana agatungana inobara bazure nyine kamana agatungana inobara Sister. Sister, again, I go out. Wanitwa Imana. Good news bro Sister. Usami kama ulisigara. bas tujye kuzafata kamana shabira umva wabaye trend ikigo cyose Bararushije. yego pe bakubisiramu Kandi abahungu babona ari n'akabo. Ntacyo kazimarira. ese ubu koko erega no kubera akiri mushyashya bataramumenyera Uri kumbwira ngo nzamumenyera. Reka reka singa aramenyera ikigo ubu si njyewe. ariko kuba umwana mubi Kariya kakaye ntabwo byakunda. Nta mutipe mbabona nabyo mana. None burya kuba kambaye. Please mbabarira nyine ubitekereze. none se Ntabwo uza byakunda. haturuka shanura Ntabwo mbyitayeho. Ntabwo mbyitayeho. ahubwo urafise kujya kumusaba imbabazi Njyewe? Njyewe nyine njya kumusaba imbabazi. Ntabyo ubonye. ntabwo ari byiza no kuri Njyewe njya kumusaba imbabazi you n'ibintu. have to apologize No, that's not me. you have to do it No. please No.
Iwanyu ni uko mwiga? Ibintu mwana mwigishije? Vuba we! Gira vuba vuba. Umutaka. Zamuri ibindi zamuri. Nta kintu. ntacyo mwese ubutaha uzajyana iki Marinette mwana. Bana nite bishimye. Bana mubi. Genda gukina. Hano ni. Zana nakuti. Niravuba vuba ariko. Teve. Tebeza. Mbere kabiri gatatu nsanga mutaratebeza umwanya se mwana. Wedwe sana Doe chaka umunyeshuri umaze iminsi yararwaye iki nta munyeshuri arwanya mu ishuri mu ishuri ryanyu harimo umunyeshuri wakubise ubworoshye uwo ni Noheli okay mubwira nsange muri office kandi muriza James umumvishanira bagiye kumwirukana azira iki Mirika agiye kumurega bwa gukubise urushyi iki niko nawera gute ifata ugakubita umwana mu kigo mushyashya ntabwo wabishaka uzi ko ari umwana mushyashya mu kigo uzi n'ikindi ko ngiye Prefe Mbabaye byabaye nanjye bibunguye ntabwo ngiye nkunda abana nuko naragize umunsi mu kigo cyanjye kwiruka Imana Prefe barambeshye ntabwo nkunda abana Imana barambeshye baramubeshya singuya ibyo barakubeshya Imana barambeshye baramubeshya musubire mu ishuri ntabwo musubire mu ishuri murakoze uze ngo iki mwihuta ariko urabona ataraje gushize mu bibazo uriya muhungu
yarakwitangiye akagusabira imbabazi ubu si yakwirukana kugeza Milka ni snitch. Milka ni snitch ntabwo iyo mbimenye. ngaho rero ibintu yagushyizemo ibintu by'ubugo dusare kugenda usobanura iki papa wawe kamwiyorere ngera ndi kukugira inama ngo ureke Milka ntabwo ari umwana mwiza ariko uriya muhungu wabonye ko ari umwana mwiza yagusaba n'imbabazi kamwiyorere ngera ukomeze ubitekereze kanigendere Nta muhungu. Milka aho mufatiye. Ciao.